Ujyanye byinshi, ujyanye byinshi. Ndeka, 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 zana icyo kintu, zana ikintu. Ngiye kwereka rero ukuntu kera, ukuntu nyine bubakaga Nyiranonko, ukuntu twabaga tuvuye kuragira cyangwa se mu gihe twabaga tusa nkaho nyine turuhutse, tukavuga ati reka natwe nk'abana b'Abanyarwanda twubake Nyiranonko, natwe twiyokereze iki? Ibijumba. Ubu rero ubu ndatangiye umurimo ni kare kugira ngo mbereke ukuntu twahitaga twihuta. Urabanza ukagira ikibanza cyawe, ukagisiza neza, ukagisiza, ugacukura aho ugomba gutereka amashinga yawe cyangwa se ibyo bita ibishingo, ugasiza neza, ukagisiza. Mwitegereze murebe ukuntu byakorwaga, ukuntu rwose byakorwaga. Ubu ngubu ikibanza cyanjye ubu bisa nkaho nyirangije. Iyo umaze rero gusiza ikibanza, uba wamaze no gutunganya ibinonko uri buze kubagira ute wakoresha. Icyo tugiye gukurikizaho ni iki rero? Tugiye gushinga. Hari ibyo twitaga ibishingo. Ibi ngibi nibyo bita amashinga. Niyo ubanza ugacukura utwobo hano imbere tubiri, ucukura hano utwobo tubiri kugira ngo utangire wubake runonko yawe. Ugacukura utwobo tubiri, ukaducukura neza kugira ngo uterekemo amashinga. Ugafata ikinonko cyawe cyiza kirekire wowe watoranyije, ukagiterekamo neza. Wamara kugiterekamo, ugasa nk'ushyira udutaka dukeya ku ruhande, ugataba, ugataba neza, ukumva ko ishinga ryarifashe, kugira ngo nugera muri cya gihe cyo kuba uri gucana utaza kuba wagira ute, warikoma rigahita ryagira ute, rihirima. Dukomeze, mwebwe mukomeze mwirebere, mwirebere ukuntu ibintu biba bimeze. Ugashyiraho irindi shinga rya kabiri. Ubwo rimwe riba riri ibumoso, irindi riri iburyo. Wamara gushyiraho amashinga yawe abiri, ubwo tugiye gukurikizaho ikintu cyitwa umuzenguruko. Tugiye gushyiraho umuzenguruko wo hasi kugira ngo dutangire twubake Nyiranonko yacu. Tukaba tugeze ku muzenguruko. Umuzenguruko, ufata ibinonko byawe, wamara gufata ikinonko cyiza, uba nyine iyo ufite igikoresho, uyu ni umuhoro, ufite igikoresho ukaba wagiconga, cyangwa se niba waba utawufite nta kibazo, ariko kubera ko ugiye ufite igikoresho ndagiconga kugira ngo nonko yanjye ihe side nziza numva ngize ute nshaka size nziza. Ukagishyiraho, wamaze kumekinga sure neza ko ahantu giteretse wumva ko kigize ute, gikomeye. Komeze, komeze twubake Nyiranonko yacu, dukomeze twubake Nyiranonko yacu. Mwebwe mukomeze mudukurikire. Ahangaha ndi ku muzenguruko wa runonko, ndi ku muzenguruko wa runonko, mekinga neza ko ibinonko uko uri kubishyiraho wumva ko bigize ute, bikomeye, kugira ngo bitaza kuza kugira ute. Nibyo nakomeje kugenda mbabwira ati ugomba kugenda umekinga neza ko ibinonko byawe bishinze neza, kugira ngo runonko yawe itaza kuba yagira ute, yahirima. Ngiye gushyiraho ikintu cyitwa umutambiko, icyo twitaga umutambiko, ushyira hejuru kugira ngo ari naho munsi yaho ushyira icyo bita inkwi, inkwi uba wacana. Uyu nguyu muri kubona ko ni umutambiko nshyizeho, ndi kugira ute, ndi kuyisakara, kuyisakara. Kuyisakara. Gushyiraho isakaro kugira ngo Nonko ugira ute? Nyuzuze. Genda ushyiraho. Ubu ahangaha ngeze birasaba kugira ngo ngende nshyiraho utunonko duto dutoya kugira ngo itaza guhirima, kuko iri kugenda yuzura igera hejuru, bisaba kugira ngo ugende ushyiraho utunonko duto dutoya kugira ngo itaza kugira ute? Itaza guhirima, itaza guhirima. Ndi hafi. Kuyuzuza, ndi hafi runonko kugira ngo nyuzuze. Mwebwe gusa ntimurambirwe, tugomeze tugende tubikurikirana, turebe ese nonko kuva hasi igeze hejuru iba wayubatse gute. Nibyo ngira ngo nanjye ngende mbibereka step by step. Ubu ahangaha nibyo nakomeje kugenda mbabwira: iyo ugeze ahagana hejuru ugenda ushyiraho utunonko duto dutoya, kugira ngo, urumva, iyo waturutse hasi washyizeho ibinonko binini, kugira uko ugenda uzamuka igera hejuru ugenda ushyiraho dutoya, kugira ngo bitaza kugira hejuru hataza kuzaho uburemere, ikagira ute? Igahirima. Aje nyicanisha. Urabanza ukareba. Ariko si ukoresheje. Ndayirashe, yarashe, biratse. Byamara kwaka, ubundi ugahita ushyiramo udukwi duto duto. Ubanza ugashyiramo dutoya, uko bigenda bifatwa ugenda wongeramo. Nako nashyizeho. Ashuye, ntabwo iratukura se ngo tuyihonde? Urabizanye se? Ndabizanye byataye. Harimo n'amateke se? Eh, iyo nabanje kuzana ahubwo. Yego ya. Ahubwo uyu munsi turariye. Ameze neza. Ubwo ngira fata ujye kureba inka zitajya kona. Ataze kubitwira, tubishyiremo. Inka zigiye kona, njye ngiye kureba inka. None ubu ndaza ubirangije ubundi tujye tujya kuzireba. Kabe bishyizemo umunsi nataza kugenda ugasanga Eh, nta kibazo. barabyibye, sibyo? Genda uburakeye, nanjye ndaje mu kanya. Sawa. Kabisa, kugira ngo hataza kugira umuntu ushobora kugenda najya hirya ugasanga barabidutwaye sha. Abantu batse ba runonko baba ari benshi. Murabona rero ko runonko yacu twayicaniye, mwabonye duhera tukiyubaka. None dore nonko yacu isa nkaho irangiye, tugiye kuzite, tugiye guhonda. Murabona ko imaze kuba umukara. Ikintu rero tugiye guhita dukurikizaho nonaha, tugiye kongera tugire ute? Dukuremo uyu muriro twashyizemo zino nkwi, twongere tuzikuremo, kubera yuko iyo zisagutse urongera ukazikoresha ubutaha igihe wongeye kuba wagira ute? Wakubaka iyindi nonko. Ubu ngiye kuzikuramo zino nkwi. Nimara kuzikuramo, cukure icyobo hano hafi ya nonko. Nimara kucyacukura, narure amakara nyashyire muri icyo cyobo, kugira ngo bidateza ikibazo ukaba watwika umusozi. Nimara gucukuramo icyo cyobo, nshyiremo umuriro, ubundi nabe nshyiremo ibijumba byacu, tugire ute? Duhonde. Ushobora kuba ufite ibijumba gusa, cyangwa se ukaba ufite amateke gusa, ariko bifite ibyo kotsa muri nonko bigiye bitandukanye, ubishyiramo kugira ngo uze kurya nyine indyo yuzuye imeze neza. Ese muri iyi mpamba yanjye hari ikintu kiba gisigaye mura? Kamenya nshyize aha ngaha, ubu rero turaza kureba ibyayo mu kanya. Mbanze runonko yanjye, mbanze nyihonde. Murabona ko yokejemo ibintu bitandukanye: ibijumba, ibitoki, amateke, kugira ngo burya iyo uriye ibijumba gusa ajye muri nonko bitakuryohera gusa, biba bisabye gushyiramo ibintu bigiye bitandukanye. Rero nongeye gucukura icyobo ndi bushyiremo umuriro kugira ngo hatagira ibintu ntwika. Cukura icyobo kinini, shyiramo umuriro, kamuremo inkwi, ubundi nsohore iki? Umuriro. Dusohora umuriro vuba vuba. Yihuta vuba kugira ngo taguhorana ugasanga arabyishe. Nkuramo umuriro, ukareba ko umuriro wose wagize ute, wawumazemo. Twatangiye gushyiramo ibijumba, shyiramo ibijumba. Uba ufite ibijumba, uba wubatse nawe ungana n'ibijumba, ukamenya ibijumba uri bushyiremo n'uburyo noneho yawe ingana. Ubu nkaba ngiye kugira ute, guhonda, ugahera hejuru neza witonze, akanonko kawe ukagakubita ibinonko, ukagakubita neza, umva ko kahumuye, kahumuye, gahumura neza, gahumura neza, gahumura neza rwose, ugakubita witonze. Kwita birangije guhonda nyine, dushyiraho agakoma, dushyiraho utunonko. Ese bimeze bite? Ariko se biriya bijumba bikwiye, ariko sha tumaze iminsi twigira ibintu sha, ura nyine biriya bijumba nadufata azahita twica neza. Nta kibazo biba bitwaye, basi ko nabizanye, ariko nawe utekereze amasaha nabimaze. Mbese wabikuye he? Bikuye mu murima. Urareba uriya murimo wo kwa Kayitsinga, dore ibijumba tumaze kubimaramo shane, badufata bazatwica kabisa. Ntabwo tuzasubirayo, tuzarekera. Cyandondesheje ariko umva ntabwo nzasubiraho kabisa. Ntuzasubira hari ahantu byazaduteza ibibazo. Sha ntabwo nzasubiraho kabisa. None se inka ziri hehe mwa? Zagiye kona. Bano gusa barimo baduhamagara. Rero ugenda ujye kureba inka, reka ngende kureba ya nonko yacu, ushobora gusanga babona ko akanuza bayitwaye cyangwa bayaruye, sibyo? Reka njye kuzireba. Wowe turahurira aho ngaho uzanye runkona. Uzane twige vuba vuba ngo. Ntaribi ntaribi. Yaruye ngewe sha. Yahiye sha. Nanditesha. Ese gashuhe kuri mubirira mu nzira bimeze bite? Wapi wakintu none se none ikijumba kimwe ndirye. Ako reka nseguye wakintu. None se watinze wasanze bitarashye. Byahiye byatanje. Buretse tugiye kubanza rero dushyira ibyo turi buze gushyira mu mamba, ibindi tuze kubigabana, sibyo? Shyiraho kino kinini. Mu mamba turashyiramo kino kinini. None ibi ngibi tubitore. Ndabanza gutora, buretse se. Sawa. Fata tora na kutoye bibiri ngarura kimwe. Ubwo ni igitoki ku gitoki. Ngo natoye. Ujyanye byinshi. Ndeka. Uko bijyanye byose wakina. Kushaka kuntwara ibijumba byose.